Patriotico, te amo mi país. Bambimbinja hau muti mora shitu kambo mora nanu manzi ubombanda humo utse ngana mchirizi yango ni ambasirure maibyanje ya vibonye kandara miji suvizo ugiriza ngwatangire na kubiswe ninguba umutwe wikibiriza wanchiri ya marenga kura mwakarenje ahasa hawe umuti manama anu kanjera nichi zira hera wakora nanu manzi mugaru chile durema ugutejezi wachu kabu hawe ni mana nasomye bibili ya jivana mutangiri rongiza mkachu abapagasi barakorera umuntu umwe abapagasi barakorera umuntu umwe rwose abapagasi barakorera umuntu umwe abapagasi nka Thierry Murangira barakorera umuntu umwe Thierry Murangira ati umuntu aragenda aho ngaho mu cyumba akikoreye ibyo ashatse yarangiza ngo arimo araga hey we witonde urabona iki ni gitanda cyane cyakora nkuretse duke aha nicaye ku gitanda ibyo ntabwo ari ibanga Thierry Murangira ndajya nkubwire ngo bamupagasi wowe udatekereza ntabwo ariko meza amategeko siko avuga aho uvugira ijambo hose upfa ko warivuze message ubugoryi bwanyu mu byabindi by'ibyubahiro mwebwe mufite amategeko yanditse ariko ntabwo muzi kuyasoma nta nubwo muzi kuyasesengura umuntu akajyaho akajya mu cyumba kiwe akifungirana reka mbareke gusa ntagushimiye cyane kubera ko watwamamaje ikindi uri kudufasha urugamba nta handi sishora kuzakumva ko uri gutanga amafaranga amafaranga wagatanze ufasha abakene uvuza abarwayi wubakira abo mwasenyeye amafaranga wagukoresha imirimo ya leta yo gufasha abaturage ngo babeho neza uri atanga ugura ruswa ndagira nkubwire ngo hariya mwabikoze nabi kiretse niba uwo muri gutereta abantu muri United States wadufashije re mobilisation guma hamwe Thierry Murangira gusa icyo nakubwira cyo nago ubutumwa Thierry Murangira nabuguhereza gusa icyo nakubwira cyo nuko kubera ubucucu mwaracutse mwibagirwa gucuka mukomeza mwana mwiyanditse kuzuba utegereje ko waruza kukwanura kandi waracutse nkugira inama rero wajya mu gacucu munsi y'igiti kugira ngo izuba ritakumena ko gahanga nawe ubundi gucuka waracutse ko n'ukuri mubwiza kandi waracutse burya sibuno niryo jambo ndigukoresha burya ntabwo ari buno ikindi ngomba kukumenyesha Thierry Murangira amategeko ku isi yose atandukanye naho ngaho muganiriza abanyabyaha wowe urumu
ufite amategeko imbere yawe umuntu agomba kuvuga ibyo kuki wanga ko bavuga kuri ya genocide mwakoze umuntu wese ikintu avuze umvise ari mu murongo oh agiye ari gupfobye none ndagukabije ndega ko ndi gupfobye ikindi nakubwira usibye ko muri ibigoryi ibi bintu byose mvuga hano yabi mirongo nkoreho byabari biki CIA irabifite FBI irabifite ubwo rero niba ari ukuri cha mu mategeko bati umwana y'uguwanyu ufite inkomoko hano mu Rwanda ari gupfobye bamfate bimenyetso byose mbitanze mbitanga rwose byambaye ubusa nta kanaka ngakamije ibyo rero ni mugume hamwe ahubwo mwaracutse mu magirwa ko mwacutse mugumaho ngahizuba ribahonderaho ngo mutegeje umuyayo uza kubanura nawe kabone na n'uyu Bill Clinton wabafashije ntabwo ashaka kungera mu kiki ku bintu mvuga kabone na Biden icyo yakora ashobora gukora mu izo nzira zanyu ngahohoterwa ari inyuma yabyo ariko ntashobora kuvangwa njyanye mu mategeko mwabaswamo cyakora nagushimiye nakuramukije wumve ko rwose utumwa bwawe twabwumvise kandi wakoze akazi keza hariya ni byiza rwose courage komeze ikindi ndashimira umuvandimwe rwose hari muri commentaire nijoro nagiye ko nasetse hari mu gitondo hano hari nka saa 9 z'ijoro nagiye kubona mbona umuntu yoheje abatanga commentaire ndabacekinga nkababona cyangwa ubona high device nkamwandika aba bantu nta mwanya ndi bubone uje ubampereza love cyo nari mfite rero device ndareba yavuze ati jewe YouTube ngiye kuva kubera iki kigo ry'ikinteramwe mbyuka buri genga sanga kiri hano ariko ku interamwe zisha abantu mako nkaba mvuga ngaragara aho ndi hano icyo nakubwira cyo kimwe imyaka yose maze muri Amerika uzabaze ngo imyitwarire ye mu baturage na leta imeze gute ntabwo ari nkawe bafata umuntu ngo barafunze no ntabwo ari uko icyo nabonye cyo rero nagushyira ku karimbo k'abapagasi kubera ko abakozi b'Imana niwe ngiye kuvuga abo ntabo abasirikare ntabo bo mu mutekano abo mu butabera bo ni mwebwe mwese muri abapagasi barakorera nde umuntu uyu umwe okay noneho rero twikomereze tuganire uyu munsi ndagira ngo tuganire kuba abandi biyise abakozi b'Imana bitwaje ijambo ry'Imana ngo Yesu aragukunda barangiza bakakuragira mu mifatangwe inamorage mu mufatangwe koko umufatangwe umaze kwifata umushumba ntaje ngo ayikure akayitayo ninde abakozi b'Imana bahariye umukristo cyangwa se umwizera wabo afatwa niyo mifatango ari yo ribu yabatsiyeri murangira ibyo bisambo byose bishimuta abantu FPL iyo ngiyo baba pasteri babandi bava ngo Yesu aragukunda bakinumira bakiryamira bagasigara biriri cyacumi wa muntu akicwa bagacejeka bashe na bayimamu bagacejeka nuko bari abantu ntabwo bakuri imana nayo bazi imamu njyamaga by'amadini w'ukristo mubireke byarangiranye na FPL gifata ubutegetsi iyo ngiye kubyinjiramo nabateye imboni ndabareba ndabitegereza iyo nzajya mbabwira nzajya mba mfite ingero ntanga ni gute rero nabateye imboni mukinjira mwazanye abapasiteri banyu barimo bari ngo haje ngo za restoration church haza za niba rizaza yo ni temple haza sinzi byinshi cyane bidini ntazi ubwoko bwabyo biraza abantu bavuye ikantarange baza kwigisha abanyarwanda iyobokamana abapasiteri bari basanzwe abapadiri n'abashehe bose mwarabafunze abandi murabica kugira ngo mubone imyanya ibyo nabiteye imboni nta muntu ubimbwe ndaya nkubwira ngo ibintu mvuga nta muntu noma mu muryango iwacu ushobora guhangara kuvuga ibi nta numwe babonaga n'icije kibagaya ngo sindeba ndare nararebaga mwinjiye mfite imyaka 14 yari iri kuzura uyu munsi rero urabona ko ndi umuntu w'umusaza ndakuze ntabwo mbatinya noneho rero mwinjira abapasiteri banyu mufungura amadini ndabibuka ba misago
Musenyeri Misago Auguste muzi byo mwamukoreye abasenyeri bigakurazo muzi byo mwabakoreye abapasteri b'abadventiste muzi byo mwabakoreye abapaniko adeperi umwayigiza gatobero ni yanyu n'uyu munsi ugerageje kuvuga uriya hari umupasteri witwa Zigira Inshuti w'umunyakurije bya Kristo ntabwo ngibirimo cyane gusa iri jambo sinjya mbisigatsiyere irinda rigendana dore nkwereke nta mupasteri nkeneye uza kumbwira ijambo iyindi sinzantu yagiye ejo nzabazanira mikoro wane urumva ntabwo njya mbisiga no mpamvu ndakeneye umuntu uza kumbwira ngo Yesu aragukunda tujye kuruse gute karengane kari kubera imbere y'amaso yawe uri pasteri ugatinya ngo batanyicire kagukorewe nuko rero amadini murayatobato bamushyiraho amabandi yanyu ba rugagi bande n'abandi na bamasasa bo ngabo ba uyuri hano hirya Dallas yunguyu gitwaza muraza muragira abantu murabaragira mugeza no mwabwira ngo muzana amafaranga mbaho umugisha kagama kiriwe yaravuze ariko bari abantu sinjije ko umuntu arazana agatebo agatamo amafaranga azaba umugisha umugisha warayo amafaranga banyarwanda bajya gushakira imana itara abandi bari kujya ngo muri kanyarira kubera kwiheba gabwiheba mwabateye ubusazi mwabateye barazamuka imisozi ngo bajye muri kanyarira kiriya kintu nakivuzeho cy'ubwihebe bukabije gahinda gakabije abandi babuze uko bagira hari n'abatavuga abazi ko mu kwezi agomba gutanga miliyoni yakunguka yahomba murangije ngo abaturage ngo baragumura abaturage ibi tuvuga byanditse mu mategeko subira mu mategeko mwanditse nuko amadini aba madini cyakora ni ikintu kimwe cyambayeho cyansigaye mu mutwe hari umupasiteri umwe ntabwo ari umupasiteri atwigishaga religio abantu njya mbabwira amakuru bakajya ngo imana yamaye gutembera kiriya gihugu ifite umugambi nize kuresa imugonero rimwe igihembwe kimwe hakaba umupasiteri atwigishaga iyobokamana ntacyo namugayaho hakaba n'undi rero ngo wari uvuye ngo muri amerika watwigishaga icyongereza nzajya mbivuga abantu batazagira ngo ndabeshya hari uwo bitaga Gedeo abize kuresa imugono icyo gihe baramuzi niwo mupasiteri nibuka hari persepteri w'umunyamurenge niba mbeshya bazamvuguruze hari na umuprofeseri w'umukongomani twigishaga i France witwaga Zola ndacyamwibuka ndagira ngo njye mbwira abantu ibintu nzi noneho uwo mugabo watwigishaga uwo mwirasi watwigishaga icyongereza reka mbanze nsomeho n'ubundi muramvugishije mwabashenzi mwe mbanze nsomeho okay sinzi ukuntu yatandukiriye ajya mu by'iyobokamana ngaho garashinze ati jewe ati data twese uri mu ijuru izina ryawe ryubaho ubwami bwawe buze ibyo ushaka bikorwe munsi nk'uko bikorwa mu ijuru fungure dutungure uduhe none utubabarire ibicumuro byacu atariko nk'uko natwe tubabara abandi aho nzajya mpasimbuka hari umupasiteri ari mu kintu mbese ari muri komite nkuru y'iryo dini y'abadive ewe yarabivuze binsigara mu gutwi tangira kuducyurira mu ishuri turi abana bato mwarangiza ngo abantu ngo babavuze ntabwo turi abavuga mu by'ukuri mwitonde burya sibuno abize kuresa imugone bose icyo genda baramukije ntabwo nabarondora ngo mbarangize ariko mwumve ko ibyo mwagiye mukura mu madini turabizi wateka mutwi nubuzi hari oh haleluya Yesu we ho mana we he mwarangiza ngo muri kujyana abantu kugakiza gute ufata demai ndabwira aba hutu niwo benshi niwo batumva demai araje wirigwana agakoko ku mutwe wirigwana
isahani ku mutwe ugemurira umuntu wafunzwe arengana warangizwa afata amafaranga kageza demaye umu pasteri ni demaye icyo ngomba kubibutsa kintu uko mugomba kumenya ko amadini mubanze mu byibagirwe ari mu ntwaro zakoreshejwe kugira ngo ishyanurwe mu gihugu ibyo kandi ntabwo ari ibanga niba mugira ngo ndababesha inama ya genocide abategura umugambi wa genocide i Roma kwa papa rwandiko twarabonye n'amazina twarayabonye n'abasinye impamvu mwabonye ko abapadiri bapfuye nk'imbwa abasenyeri bapfa nk'imbwa ko kare karahagurukiwe okay icyo nakubwira rero ntabwo umudemaye uwo mupasteri nubwo harimo bake bagerageza nabivuze harimo bake rwose bagerageza ariko hafi ya bose abo mubona bose abo bagiye basimbuzwa abandi n'abadema ni mohereza amafaranga birire natangije indirimbo rero mbabwira ngo abakozi b'Imana twababuriye irengero turabona abapagasi bakorera umuntu indirimbo si iyi munsi mujye mubireba ibintu byose biri kuba cyabyagiye nagiye mbivuga kera abakozi b'Imana twababuriye irengero turabona abapagasi bakorera umuntu umwe cyatse kuvuga iki byambayeho 2003 muri amatora ya kabutindi yanyije muri uru rugamba nibwo nacanye kuryisa neza Ryizo ndarikanura byagenze gute bijya kuba kuwa gatanu banyeretse ibaruwa ngo mwebwe mushyigiye twagira mungu umuryango wose barawufata bamwe umuryango wanjye ngo n'indorezi z'amatora muzi kwicurubozo murumuna wanjye arara muri gereza cyoje narivira i Burundi bisanzwe ni muhira Ngeza ku isabato ku rusengero nsanga ikibwirizwa ni twebwe ndimo mutaza yamugira ngo izi mbaraga nzivana nkaranyiyeretse ndabafotora ndabika foto nzayuza wenda senyeri kisi mu nyuma ati rero ati nkuko indirimbo bivuga ati ubuyobozi bwacu twabuhawe n'Imana Nanjye rero niho ngenda nkavuga ngo ni ikizira hera ntabwo FPR igomba kujya no kuruhimbi kugira ibintu ivugayo banza utegereze umubwiriza asohoke gahunda z'urusengero zirangira abawumini cyangwa se abayoboke nibagera hanze rusengero muvuga ibyo muvuga propaganda mu ndirimbo yanjye rero nkuko mbivuga ngo ni ikizira ababimporeye bose Nako kunuma ko ndi mubi iryo dini banza batakirimo cyangwa n'abarimo bagenda banyonyomba Nabwo Imana izabihanganira amizo Amarira narize icyo gihe n'agahinda nagize ngomba kwibyaza umusaruro Mu ndirimbo ndababwira ngo nasomye Bibiliya mpera mu itangiro ngeza mu byahishuwe iryo somo ntiribaho bivuga ngo ubuyobozi bwacu ngo twabohaye n'Imana Nashatse muri Matayo muri Mariko muri Yesaya nabibamo cyakora bishobora kuba biri mu bitabo bya FPL Nuko rero mufata idini murarishimuse muri giza gatobero abemeraga Imana bayoboka bayari yo FPL natwe tuzi uko tuyisenga ntabwo ngisenga ya mana yo guhurura jyewe byo nababwiye Imana yabasogokuru yahindi yibuka yahindi reba karengane hari umuvandimwe ufite ikinyamakuru abantu benshi badakunda gukurikira ntabwo ndi kucyamamaza kandi mbabare kuba navuga ibijyanye n'ikinyamakuru cye nako afite YouTube channel yiwe ni hakurya y'ubuzima abantu benshi cyane ari ibintu bakinisha ngo muri abapfumu muri ibiki ibintu mukinisha mutazi hakurya y'ubuzima ubuzima turimo hari ubundi harundi buzima yatanze urugero
muri niba ari muri 344 ku kigano cyo 344 niba nibeshye simbizi nabo nta note mfite ariko ndabikurikirana buri munsi nabyumvise ejo rero kubera ko hari ibindi bigano bikurikira ariko nagisubiyemo sibye ko numubavumwe namwe mbatsiye murimo umuntu umugabo udashobora gutekereza ngutekereza umva ko ibintu umuntu ari kugupakira amatari byo uhara ariko se niba baragukornye cyangwa akagukanda yo masimbukanwa bigira gute ariko nta kundi warangiza umuntu akagutekeramo ibintu bitajyanye na gahunda nimwe ngo wabantu barapfobya barya ntimuganira ngo nabanyabyaha ariko umunyabyaha gute ariko mwabwe mwabwi Interpol kazi kadufata ko turi gukora ibyaha hakurya y'ubuzima ati umugabo umwe ubutegetsi bw'igihugu yari arimo bwaramujujubije bumwima akazi nahagiye bakagira gute no bukarani bakamwirukana ibyo byanyu mukoraho mu Rwanda arinda yicwa n'inzara umugore we n'abana be batatu nawe wa gatanu bicwa n'inzara ariko yapfuye nk'umugabo mbere yuko apfa yapfuye amaze kuvuma gasozi ubwo mwe gumuramo na mutaravumwe iyo ubu murabona kuva mwakwica kizito nyamihirwa murabona haramahoro mufite munamutari bivume mwarangiza ngo twe dukorera ngo urwego ngo dukora harya ngo muraba technicien mwebwe muraba technicien mutekinisi udatekereza n'uwahe cyakora muri abatekinisiye bo kwica ibyo ndabyemera ariko mumenye ko uko musaza muri gusiga abana banyu inyuma iripfunwe muri kubasigira bazarigendana mpaka niba shaka bazabe batuye muri serikengo abantu batabona bazaba bafite iryo pfunwe ibintu mukora sibyo murafata ababyeyi batwite mugahotera murafata abakene mugasenyera murafata sindabona umunsi numwe murangira tsiri wari bwahamagaze Tito ubi bingenga bitekerezo ntabwo wari bwahamagaze umuntu bikira kigo gikiriya cyano ze cyaba kiriya cya Tom nta munsi numwe warangiza ukiri guhomba umva ngo ibiki ni biki nta no ndakubwiza ukuri ko na Greg about yungu wanuze wa Texas ntabwo yankanguka nza amategeka ngenga nzi ibyo ngomba gukora nzi ko ngomba kwitwara ntabwo yambwira ngo ibyo ngo afunga YouTube channel keretse mwebwe bibigorye mugume hamwe rero kandi ndabifuza ko mukomeza kudukorera sensibilisation ibyo ni byiza ikindi byanshimishije kubera ko YouTube yamaze kubajwigiriza twabajwigirije ubu muri ku kumunigo hanyuma rero mbabwiza ukuri abita abakozi b'Imana mubivemo Imana ifite ukwigenda abayoboke nabo barambabaza cyane barambabaza kubera ko sinumva ukuntu bameze ariko murangira ati mwaracutse nimuve kuzubizubariza abamena ganga ngo mutegereje umuyaya uzaza kuba bakura bero ubwenge bwanyu bwacuramye ntimumenye ko mwamaze gucuka ngo muriceye kuzo ngo bazaza kubanura mugume hamwe duhangane ikintu rero muri make nashakaga kubabwira abitwaza ko mu Rwanda hari abakozi b'Imana barishuka niba abandi bakubwira ibitangaza babandi bakubwira ko Yesu azaza no muri opposition baraza oh haleluya nuko mwami Imana yacu uduhuriza ahantu oh Yesu we hidrakita do contrai balance turi balance ivani papa mwitonde iyo mana ibahereza izo ndimi ikabashyira mu mwuka utabona ko abantu bari kurengana umwuka udashobora kubwira leta ngo hagarika aho ngaho
mwitonde nabasogongezaga ubu muri iminsi narabazi ndabaziye mbabwire narariye narahaze narishimishije ariko agahinda k'abanyarwanda rurikangaruka hari ngo muje no kunyaraho mu buhungiro ariko ndaje mumenye ko urutoki rwa trigger ntabwo ari mwebwe murufite mwenyine ibyo mubimenye aba bari gukina politiki yo guhuhaho ko mutari abataka cyo mbabwiye cyo kimwe burya sibuno mwihangane babandi nabo ba copyright bihangane kuko ndi umuhanzi kanirebere kwanza na karirimbo nshobora kwishyiriraho kiwanje ntawe ndakopeye nzajya nshyiraho iza Jay Polly nzisabire ntuzi uburenganzira ubundi nshyireho izabikindi n'ibyanga nshyireho izabandi bahanzi bazima ntarinze njya kure ngo nirwe mvunika ngo ndi mu biki ngo ndi mwebwe ntabwo bamukiye inteye mwebwe reka nishyireho kanda baramutsa kama ko shyireho kanda baramutsa binkundiye mako wandirimbira karimbo bita ndabaramutsa rwose ego mako kona kana kanjye kagifite imyaka mike ya Thierry kandi ntabunzisha ubundi mfunge natinze narondogoye ishimira Thierry murangira kuba ari kudukorera sensibilisation nzamugurira icupa Wasalimie, wakumbatie, tafadhali pokeeni salamu zangu. I wish, I want to see my family again. Mkuru na nyokuru. No way like ho, no one like ma, nothing like my kacha. Kasimbo. I wish I want to see my family again. Now when I kote, I say shikamoni. Japoni pombali na wapeni heshima zenu. Mungu atakupenda, tutaonana tena. I wish I want to see my family again. Ndabaramutsa, arume na masenge. Ndabaramutsa, wasalimie, wakumbatie. Tafadhali pokeeni salamu zangu. I wish I want to see my family again. Ndabaramutsa, wasalimie, wakumbatie, tafadhali pokeeni salamu zangu. I wish, I want to see my family again. Mkuru na nyokuru. Ndore ni bibondo, bigomba ngomu yake, kubuhinga bwanone. Mugabe kibazo cy'ingume nta kirundi bavu nta kinyarwanda bavu nta giswahili bavu bivugira ikizungu ibyo na jewe birangora ibyo na jewe birambabaza kanera na kabonge birambya bikambabaza bikanshapuza Wasalimie, wakumbatie, tafadhali pokeeni salamu zangu. I wish, I
to see my family Wasalimie, wakumbatie, tafadhali pokeeni salamu zangu. I wish, I want to see my family again. I wish, I want to see my family again.